Muraho neza nshuti z'ikizamini, mu minsi 7 ikizamini cya leta kigiye kuba. Ese uzi uko wakoresha muri iyo minsi 7 ugatsinda neza kurusha wa wundi wigize imyaka n'imyaniko asoma neza ndetse ukamurusha n'amanota? Iyi ni video ikwereka uburyo bwo gutegura neza buri munsi ibyo wiga n'icyo wakora mu buryo bwiza kandi bwizewe butuma wiza ndetse bigatuma utsinda ikizamini cya leta cy'umwaka wa 2025 neza. Ariko mbere yuko twinjira muri video neza, kana subscribe kugira ngo izindi nama zose tubagena zitazagucika. Nukana subscribe ugafungura inzogera, menya yuko uri umunyamahirwe mu bantu tugiye kugendana n'iyi minsi ya nyuma ikizamini cya leta. Mu munsi wa mbere habura iminsi 7 ngo ikizamini cya leta kibe. Ikintu cya mbere ugomba gukora, ugomba kwitaho kuva iyi video itangiye kugeza irangiye, ni ufite ahantu wandika, ufite agakayi n'agakaramu, tangira wandike. Kandi kiza kugucika uze gusubiza inyuma kugira ngo ugisobanukirwe neza niba wumva ushaka gutsinda amasomo yawe. Ikintu ugomba gukora rero, hitamo ahantu hatuje ho kwiga. Ahantu hatuje ho kwiga ni hagara ahantu hari urusaku, ahantu hari ibirangaza, na ahantu hatuje ho kwiga. Aho ni ku munsi wa mbere. Ikindi ugomba gukora muri uwo munsi wa mbere, tora agatabo cyangwa urupapuro wandikeho ibintu byose uzi neza ndetse wandikeho n'ibintu uzi ufitemo intege nkeya. Urugero ni isomo. Niba wenda ukora amasomo 3, wenda imibare, biology, chimie, geography, wenda n'andi masomo, fata urupapuro wandika ahantu uzi neza, nurangiza wandike n'isomo ufitemo intege nkeya. Ikindi nurangiza ukora icyo bita self assessment test, wisuzume wowe ubwawe muri buri somo. Hanyuma ushyireho gahunda y'iminsi 6 isigaye ishingiye kuri analysis wamaze gukora ku munsi wa mbere. Izi analysis nizo zikwinjiza mu munsi wa kabiri. Umunsi wa mbere nuguhitamo ahantu hatuje ho kwigira. Ikindi ugafata agatabo kandika cyangwa urupapuro ukandika ahantu ufite intege nkeya ndetse n'ahantu ufite imbaraga wumva yuko iryo somo rikubajije waritsinda. Ikindi wisuzume neza koko urebe niba byo wumva yuko uzi neza ariko biri. Ikindi kandi niba usanga utekereza neza nk'imibare ya geometry cyangwa sequence cyangwa statistique, ushyireho igihe cyo kureviza gito. Ariko nusanga wenda nka statistique cyangwa sequence ufitemo nk'intege nkeya, ufata igihe uhagenera igihe ugomba kuhiga buri gihe buri munsi. Ku munsi wa kabiri rero, aho umunsi wa mbere warangiye, ku munsi wa kabiri njya mu munsi wa mbere wahisemo ahantu hatuje ho kwigira, uhitamo ahantu ufite intege nkeya. Ku munsi wa kabiri ikintu ugomba gukora, hitamo isaha ya mbere wige icyo bita theory note cyangwa flashcard, wige theory. Hanyuma mu isaha ya kabiri ukora ibibazo bisanzwe bya past papers. Isaha ya gatatu ugereranya ibyo wize ndetse n'ibibazo wakoze. Icya kane urevize wiyoroheje, urimo wisuzuma, uze kureviza ibyo bintu koko wamaze gukora, urebe ahantu ufite intege nkeya, hanyuma utangire ukosore. Nurangiza muri buri saha muri ibyo ngibyo wongeremo iminota 10 yo kuruhuka ya break. Hanyuma urye neza, uruhuke amasaha ari hagati ya 6 n'8, no kunywa amazi menshi birafasha. Mbere naribagirwa kunywa amazi mu kizamini cya leta, nicyo kintu cy'ingenzi cyane. Hanyuma ku munsi wa gatatu uhitemo amasomo 2 cyangwa 3 yawe ukunda cyangwa uzi ufitemo intege nkeya. Nurangiza utore pass paper usubize kuri buri kizamini kuri icyo kibazo. Nurangiza ntugire telefone ufata aho hafi cyangwa note, oya, ahubwo ugomba kwisuzuma muri masaha y'ikizamini. Niba ikizamini gikorwa amasaha 3, wisuzuma ate amasaha 3 ndaba ndangije. Hanyuma urebe ibyo wakoze, wisuzume ndetse unikosore, urebe niba koko ikizamini batazagusonera utarangije. Ugomba gukora nk'uko uzakora ikizamini neza. Ibi bituma wimenyereza, ukamenyereza umutima n'ubwonko igihe cya nyacyo ntukirenze. Wowe iyi kizamini umenye igihe cya nyacyo cyo kurangirizaho ni amasaha 3. Ikindi kandi ku munsi wa 7 ubwo muri iyi minsi, ibyo ngibyo byose tumaze kuvuga urabikora hagati y'iminsi 2, ku munsi wa 2 n'uwa 5, wa munsi wa mbere wo gusuzuma ibintu warangiye. Hanyuma ku munsi wa 7 buri bucyo ujya mu kizamini ugomba
uwo munsi ugomba kwiga cyane. Hanyuma ukimara kwiga cyane ariko ntiwige ngo urenze urugero, kuko ugomba kuruhuka ukanywa amazi menshi, ugafata break, ugafata ibyo kurya byiza. Nurangiza ibyo byose ubirangije, usure aho uzakorera ikizamini cyawe, urebe niba bishoboka, urebe intebe uzicaraho, uhasure, habe inshuti yawe aho hantu uzakorera ikizamini cya leta. Ngira ngo muzi abantu benshi ngo sinzi namwe nabijya bibabaho, ugasanga mu ishuri ku ntebe yiwe ibyo bamuhaye test cyangwa ikizamini akagitsinda iyo ari aho ngaho akunda kwicara, hanyuma yakwimuka ku yindi ntebe akaba ari mu gicuku. Hanyuma ikintu ugomba gukora, sura aho hantu uzakorera, utangire mu bishuti yaho uhamenyera. Nurangiza utegura ibikoresho uzakenera byose, ubwo ni ikaramu, identity runaka, ubwo ni irangamuntu, uniform ndetse n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye, buwate, calculator ndetse n'ibindi byose wifashisha mu kizamini cya leta. Nurangiza uvugisha abantu bagusubize mu cyizere, ufateho umwarimu, inshuti zawe, umuryango, ibintu mubigira ibintu byoroshye, ntimubipanike, mubigire ibintu bya danje. Hanyuma ufata akanya ko gusenga, numara gusenga cyangwa gukora icyo bita meditation. Niba ujya ubikora, meditation ni cya gihe ugomba gufata ugatekerezaho ibyo wize kuva ku rupapuro rwa mbere kugeza ku rwa nyuma. Iyi niyo meditation y'umunyeshuri. Ngira ngo niba ushaka yuko mwigisha ukuntu wakora meditation hakiri kare, uraza kunyandikira muri comment, tuzabikoreho indi video. Kandi ibi byose byongera kwiyizera ndetse no refreshinga ubwonko bugakora neza. Hanyuma nurangiza ukoreshe neza iyi minsi 7. Nyuma y'iyi minsi ntabwo uzatsindwa, ndakwizeza yuko uzatsinda, ahubwo ni intambwe yo gutsinda uzaba umaze gutera. Turabizi yuko ushoboye kandi turi kumwe nawe. Saba ibibazo muri comment, utwandikire, kandi ntucikwe no gukanda subscribe kugira ngo ujye ubona izindi video, ndetse tubagezeho n'amakosa abantu bakunda gukora mbere y'ikizamini. Ibi ngibi bigatuma bagirwaho n'ingaruka zo gutakaza amanota, bigatuma batsindwa, bagasibira cyangwa bakabura diplome. Ndabizi neza urabishoboye, kandi intsinzi iri mu biganza byawe hamwe n'iyi channel twabafunguriye tw'ikizamini. Jye nitwa Callixte Mutabazi, mwabanye kuri iyi channel uzajya ubagezaho inama n'ibindi bibazo mwagiye mumaza muri comment tukabisubiza. Ndagushimiye cyane, reka tuze guhura mu kanya mureba iyindi video, uze gufungura inzogera kugira ngo uze kubona notification y'indi video twabakoreye. Hanyuma iyi ni channel izabaherekeza kugeza dushoje ibizamini bya leta, kandi ndakwizeza yuko uzabitsinda nukomeza gukurikirana iyi channel. Ndagushimiye cyane, aha ni ku kizamini.